banyakubahwa bayobozi b'igihugu cyacu, namwe mwese muri hano, mbashimiye umwanya mpawe kugira ngo mbagezeho ubuhamya bw'uko narokotse jenoside yakorewe abatutsi. Yewe bagezaho ubuhamya, nitwa Liliane Murangwayire, nkomoka mu karere ka Bugesera, umurenge wa Intarama, akagari ka Kanzenze, umudugudu wa Karumuna. Jenoside yakorewe abatutsi 1994 yabaye mfite imyaka 12. Mvuka mu muryango w'abana 10 hamwe na papa na mama, twari tugize umuryango w'abantu 12. Jenoside yakorewe abatutsi yadusize turi batatu, nkaba narasigaye ari nge mukuru. Munyemerere ubuhamya bwanjye buhere mbere y'1994. Ngize imyaka 4, hari mu 1986, iwacu banyohereje kurererwa kwa nyogokuru mu cyahoze ari komine Shyorongi, segiteri Nzove, ubu ni mu karere ka Nyarugenge, umurenge wa Kanyinya. Ndibuka ko nubwo nari umwana ariko byose ndabyibuka. Ndibuka ko umunsi wa mbere ngezeyo twaraye twihishe mu bihuru baduhiga ngo batwice. Ntabwo byabaye uwo munsi gusa, kuko iminsi yakurikiyeho inshuro twararaga mu rugo ntabwo zarenzaga 2 mu cyumweru. Kenshi twabaga twihishe, twahigwaga n'abaturanyi bacu. Naje kubaza nyogokuru impamvu baduhiga ngo batwice, ambwira ko ari uko turi abatutsi. Nta tegeko ryabagaho ryabahanaga, nta n'uwo kuregera twari dufite. Kandi naje kumenya ko icyatizaga umurindi abo baturanyi bacu baho ngaho, hari hatuye umunyamabanga mukuru wa Muvoma witwaga Habimana Bonaventure. Byarakomeje, ndibuka nanone mu 1992 ndi muri primaire, umwana twiganaga witwaga Nyirahabimana yaranyitegereje arambwira ngo ubwo nturi umututsi. Ndamubwira nti hoya, ntabwo ndiwe, naramenye ko kuba umututsi ari icyaha. Arambwira ngo nta muhutu ugira amazuru ameze gutyo. Kuva icyo gihe hari imvugo zari ziriho icyo gihe zavuga ko umuhutu nyawe agomba kuba afite byibure amazuru ajyamo intoki 2. Natangiye kugenda nakweduye amazuru, byaba ngombwa nkajya mpimamo intoki zanjye kugira ngo batabona ko ndi umututsi. Ndibuka kandi nanone muri 1992 nari naratashye iwacu mu biruhuko mu Bugesera. Igihe cyo gusubira ku ishuri kigeze, hari haramaze kujyaho itegeko rivuga ko nta muntu wemerewe gutega imodoka adafite urwandiko rw'inzira cyangwa se laissez-passer uyu munsi dukoresha tujya mu bihugu by'amahanga. Icyo gihe yakoreshwaga umuntu ava mu karere ajya mu kandi. Hageze rero ko papa nsubiza ku ishuri, ntabwo twari kubasha gutega imodoka tudafite urwandiko rw'inzira. Yaranyitwaje ajya kuri komine kunsabira urwandiko rw'inzira. Tugezeho kugira ngo baruduhe, babwiye abapolisi ngo nimugifate mu gifungi. Baramusohokanye, nanjye musohoka impande, ngenda mufashe ipantaro. Tugeze ku muryango wa kasho, baravuga ngo ntabwo tugifungana n'iki cyana cyacyo, nimukirekure gitahe. Twari twarabaye ibintu, ntabwo twari abantu. Twatashye nta kintu baduhaye. Icyo gihe navuye mu Bugesera n'amaguru, ngiye Shyorongi n'amaguru. Byarakomeje. Nanone ikindi nibuka mu 1992, ndibuka ko hari igihe papa baje kumutwara abasirikare bamujyana aho wabaga, baramukubita bamugira intere. Ibyo byose byari gukomeza kudutoteza. Mu 1993 nari nkiri kwa nyogokuru. Bya bitero byazaga, noneho byaraje hari mu kwezi kwa 6
baradusenyera inzu, barayisenya uwo munsi bayishyira hasi, amatungo barayarya, ibintu barasabura. Ubwo twari twihishe n'ubundi, ariko icyo gihe baratuvumbuye baratwirukankana, ariko tugira amahirwe ntibadufata, bahita basubirayo bajya gukora ibyo mba nzi kubabwira. Urugo rwa nyogokuru rwabaye itongo gutyo. Nahise nkomariza iwacu mu Bugesera njya kubayo, ntabwo byatinze. Itariki 7 z'ukwezi kwa 4 1994 yarageze. Ndibuka ko twari twaraye dutaramye n'umuryango mugari tunezerewe nta kibazo, ariko mu rukerera rwo ku itariki 7 mama afunguye radiyo yumva harimo musique classique, yakurikirwaga n'itangazo rivuga ngo umukuru w'igihugu yitabye Imana kandi nta muntu wemerewe gusohoka mu rugo. Twese twahise dukanguka aho twari turi ko twarabyumvise, ubwoba buradutaha, turatitira, nta maguru ntiyafataga hasi, umubiri waratitiraga buri wese aho yari ari. Dutegereza ikiri bukurikire. Umunsi bwarije buracya. Ku itariki ya 8 saa 5 z'amanywa nibwo igitero cyaje mu rugo, buri wese yirukanse ukwe. Ariko mukuru wanjye wari uhetse umwana we nakurikiraga n'umwana wunkaga, bo bahise babica. Ndetse na murumuna wanjye wankurikiraga baramutemye, ariko ntabwo yapfuye. Ubwo njye nirukanse ngana ahantu hari ifamu y'umugabo witwaga Secyabo, yari umucuruzi, we ntabwo yahigwaga, twari tumenyereye ko yari inshuti y'iwacu. Njye rero nirutse nganayo. Cyakora ngezemo nahuriyemo na papa na mama na bakuru banjye babiri n'umwana wari ucutse. Ako kanya tukihagera, abakozi bakorera uwo mugabo mu ifamu bahise bamubwira ko abasirikare bamenye ko hari abantu bahahungiye, ko bagiye kuza kuhabicira. Uwo mugabo yahise adushyira mu modoka adukura mu Karumuna tujyana i Nyamata. Mu Karumuna habaga interahamwe nyinshi cyane. Turagenda tugeze hariya urenze La Paris Nyamata, utaragera Nyamata mu mujyi, hari agashyamba hafi y'ibitaro bya DPR. Arahagarara aratubwira ngo ntabwo azi uko imbere bimeze, ngo nitwihangane tupfiremo aho turebe uko twagera ku kiliziya. Arakata asubirayo. Papa rero yaravuze ati n'ubundi imbere nyine ntabwo tuzi ko hameze, kadusubira inyuma. Twasubiye aho bita kuri Arete, niho nyogokuru bari baramwimuriye, tujyayo. Ndibuka ko akimbona yambwiye ati wowe ntaho uzajya, uzawo kuba ari inkuru. Twaraye aho ngaho, ngo turi kumwe nk'umuryango nk'uko nababwiye. Twahagurutse twasanze nyogokuru na marume Musonerano n'umwana wa marume n'undi musaza wahabaga, turaye aho. Buke mu gitondo, ubwo bibaye ku itariki 9. Ku itariki 9 papa amenya ko abandi batutsi baho ngaho bose bahungiye mu ishyamba ry'Ikayumba, ati natwe reka dusanga abandi. Turagenda tugera i Kayumba, dusanga hari impunzi nyinshi cyane. Papa arahitegereza ati ahangaha ntabwo twahaguma. Byari bimaze kuba nka saa 4, saa 3 n'igice gutyo. Turakomeza tujya ku kandi gasozi biteganye, hirya yaho kitwa Karambi, hari urusengero rwa DPR, naho tuhasanga impunzi nyinshi zaturutse mu bice byo ku Murama. Hanyuma ariko tukiva i Kayumba aho, igitero cyaraje kica ba bantu bose tuhasize. Hafi ya bose barabishe. Dutegereza ko twe tugerwaho, uwo munsi ntibatugeraho. Uracya ku itariki 10, mu gitondo nanone kare baratumva ibitero biraje, ariko uwo munsi byiriwe bihiga abantu mu ishyamba ry'Ikayumba, bivumburamo abantu babica, induru zivuga ku musozi n'amasasu. Uwo munsi nabwo ntibatugeraho ku rusengero rwa DPR Karambi. Burira buracya ku itariki ya 11, none igitero cyaje kirombereje kije aho twari turi kuri urwo rusengero. Papa cyumva induru n'amasasu ati mureke tugende. Twe twahise twiruka tumanuka gasozi gahari tugarana hafi y'igishanga cya Nyirarukobwa, ariko tugeze mu nzira mama aravuga ati ndananiwe, mureke duhagarare natwe batwice, naho guhungira dufite.
icyo gihe twarahagaze dutegereza ko tugerwaho, tukajya tubona inkomere zidusanga aho turi batemye, ariko ntabwo batugezeho. Buracya ku itariki ya 12 nanone byari byaramenyerewe, buri gitondo bazindukiraga ku murimo wo kuza kwica. Nanone twumva induru n'amasasu, turongera tuva aho twiruka tumanuka noneho mu gishanga cya Nyirarukobwa. Twiriwe tubundabunda mu bihuru byaho, niko ku musozi hirya no hino bavuza induru, niko bavumbura abantu, niko abo barasa, abo batemye. Twirirwa tubunze, ariko uwo munsi nabwo ntibatugeraho. Burira bigeze nka saa 12:15 papa atari ko numvise ko abandi bantu benshi bashoboye guhungira ku kiliziya cy'Intarama, mureka ariho tujya, kandi ngo bariyo bari kubasha kwirwanaho. Iryo joro twagiye Intarama ku kiliziya, cyari ku itariki 13. Ku itariki 13 nabwo ibitero bikomeza kuza Intarama, naho abantu bakirwanaho. Buracya none ku itariki 14 bikomeza gutyo. Ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 4, ubwo turacyari mu kwezi kwa 4, nibwo noneho imperuka y'abatutsi benshi bari ku kiliziya yageze. Itariki 15 isaha saa 5, igitero cyaraje gikomeye kinjira ku kiliziya, kica abantu, bisha abantu nabi, batemye abantu. Nabonye impinja bazikubita ku nkuta, n'ubu haracyari ikimenyetso cy'amaraso yafasheho aho bakubitaga impinja. Nabonye abana batoya twanganaga imyaka 11 n'ibiri n'itatu kuzamura, bazanye n'ababyeyi babo kwica abantu, bakajya babaha akazi ko kuyora umuriro mu mashyiga aho impunzi zari zitekeye. Murumva ko saa 5 abantu bari batetse bashaka kugira ngo ariko ari cyo baramiza abana. Bakajya babana batoya aribo bayora umuriro, bakawunyuza mu nkuta bamaze gutobora bamena mu kiliziya, mu gihe inzugi zitaravaho ngo babashe kwinjira bisanzure bice. Nabonye kandi abasirikare bari bahagarikiye abicanyi, barababwira ngo nta sasu bafite ryo gupfa ubusa, ngo nibakoresha intwaro gakondo. Batwahutsemo rero, badutemesha imihoro, baduhingisha amasuka, badusogotesha amacumu n'ibyuma, batwicisha impiri zirimo imisumari zitwaga nta mpongano. Bakoresheje ibikoresho byose muzi bishobora kwica. Twishwe nabi. Nanjye nibwo nagezweho, bantema mu mutwe, bantema ku kiganza, bantema akaguru, bankubita impiri. Namaziye umwanya ntumva, ntazi naho ndi, ariko nyuma nza gutangira kumva amajwi, ndazanzamuka. Isaha ya saa 9 nibwo bari bashoje, ariko nabwo bikanze abantu bacu bari bagiye kumira ibindi bitero, baragenda. Bigeze ku mugoroba nka saa 11 baragarutse, binjira mu kiliziya, noneho banyangizamo urusenda kugira ngo n'uwaba arimo yitsamure bamuhorahoze. Naraye muri iyo mirambo uwo munsi. Bigeze mu rukerera nka saa 10 nza kubona papa yinyagambura, ubwo abandi mbaheruka ubwo, uwo nabashije kubona yinyagambura ni papa. Naramubwiye ngo ntabwo nshaka gupfa. Hamgeni namfashe tuva aho ngaho tugende, byari mu rukerera.
yaranyemereye muri urwo rukerera turakururuka tujya hafi y'amashuri. Abari babashije guhonoka mu kiliziya bari bafite imbaraga niho bari bateraniye, n'abari bagiye mbere y'uko kiliziya bahagera. Ubwo byari baye ku itariki ya 16. Ibitero ntabwo byahagaze, nta gahenge baduhaga, baragarutse abantu bakomeza kwirwanaho, ariko bikaba iby'ubusa, bakica abantu. Itariki ya 17 baragaruka, ku itariki ya 18 baragaruka. Papa rero yageze aho we asa n'ucika intege, bimunanira kongera kugenda. Njyewe iyo bazaga narakururuka herekeza aho igitero kitari. Uko bamugeragaho baramubwira, bamuhondaga amabuye mu mutwe, bakamubwira ngo bazamwica babaye. Ku itariki ya 19 noneho haje igitero simusiga. Bari bagiye guhuruza ikigo cya gisirikare cya Gako, bavuga ko aho ku mashuri harimo inkotanyi bafite n'imbunda. Ku itariki 19 bazanye igitero, bazana amabisi yuzuye abasirikare n'interahamwe. Abantu birwanaho bazi ko ari bisanzwe, ariko baraneshwa. Icyo gihe bishe abantu benshi cyane. Papa nawe nibwo bamuhorahoje. Icyo gitero cyarakomeje, dukomeza twisunika duhunga, umuntu yabaga afite aho ahungira. Ndibuka ko ari bwo nageze mu gifunzo, igifunzo cy'icyugaro aho twita muri senide. Igifunzo nakigezemo njye sinongeye kukivamo. Icyo gifunzo mbabwira cyari cyuzuye amazi, hari mu kwezi kwa 4 imvura ari nyinshi, cyuzuye amazi. Umuntu yinjiragamo hakagira n'abahenengera, hari abamizwe n'isayo benshi. Kandi ubwo n'ubundi twasanze hari imirambo irimo, hari abari bariciyemo. Buri munsi rero interahamwe zarazaga zikinjiramo, ntabwo zatinye. Ugasanga baratema ibifunzo bagatemana n'abantu, bo batera ibisongo mu gifunzo, bateramo ibisongo mu mazi. Ubwo natwe niko turimo. Buri munsi bazaga saa moya bakagera saa 11. Byari akazi, ntabwo baruhukaga saa 6. Saa 11 bamara gutaha, hakaza akajugujugu hejuru y'igifunzo, bikagenda hejuru hafi. Ngira ngo barebaga abantu basigayemo kugira ngo hari bamenye igitero kiza kugaruka umunsi ukurikira, wenda imbaraga kiraba gifite. Byarakomeje, murumva ahantu twabaga abantu baraboreyemo, yaba imirambo ya kera, yaba ari imishyashya. Natwe twari twaratemwe, twari twaraboze, inyuzi iri mu bisebe, nta buzima. Twabayeho gutyo, ariko ku itariki 14 z'ukwezi kwa 5 ijuru riradukingukira, tubona abamarayika boherejwe n'Imana batugezeho. Izo ni inkotanyi mvuga zo kabyara. Abenshi ntabwo twemeye gukora ibyo, twari twarakiriye gupfa, haburaga umunsi gusa. Ariko batugezeho baratubwira bati nimuhumure, nimuhumure ntimugipfuye. Buri muntu bamugezeho. Njyewe ubwanjye umusirikare yangezeho yikura umwenda yari afunze mu nda, ntabwo nari nkibasha kugenda. Arampeka anzamukana agasozi, hari agasozi gahari tujya twibuka ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 4. Abazabishobora bazahagere barebe ukuntu hateye ubwoba. Anzamukana ku gasozi, arantwara ampetse, hangeza aho twita ku muhanda wa leta. N'uyu muhanda munini ujya Nyamata wari igitaka, mu gasantere kitwa Kariyeri, aho bari bateguye imodoka zishobora gutwara abantu bakomeretse cyane. Nuko nanjye bakira mu modoka abantu bari Nyamata, aho bari bateguyeho gutangira kutuvurira ibikomere. Mwarakoze.
ntabwo natinze ngewe aho ngaho aho batuvuriraga. Inkotanyi zifatanyije n'umuzungukazi Maria Pia Famfani yari inshuti y'u Rwanda, banyohereje hamwe n'abandi bana kutuvurira mu Butaliyani. Twagiye mu Butaliyani baratuvura. Ndashimira igihugu cyacu ko bakomeje kudukurikirana kuva tugezeyo, ndetse tumaze gukira neza badufasha no kugaruka, nubwo hari abandi bahezeyo. Twaragarutse tugera mu gihugu dusanga baba baraduteguriye buri kimwe cyose. Njye nibwo namenye ko hari barumuna banjye babiri bahari barokotse. Ntangira ubuzima rero nabo, ubuzima butari bworoshye, ariko nanone bworoshye kubera ko ubuyobozi bwari bwarateguye buri kimwe. Mu kubaka igihugu bushya no kubaka abanyarwanda, ntabwo imfubyi zibagiranye, bazigize iza mbere, zihabwa amashuri ziriga. Nanjye rero nishyuriwe amashuri yisumbuye ndetse na kaminuza n'ikigega FARG cyafashaga abatishoboye. Ubu ndishimira ko ndi umwe mu babasha gutanga umusanzu mu iterambere ry'igihugu cyanjye. Ntabwo narekeye, nakomeje gutekereza ku mateka mabi nanyuzemo, nza kwiyemeza kwandika igitabo gikubiyemo ubuhamya bwanjye burambuye, ariko kinarimo urugendo rwo kwiyubaka, icyizere no kwihangana byangejeje aho ngeze ubu ngubu. Byose mbikesha imiyoborere y'igihugu cyacu. Narashatse, mfite umugabo n'abana 4, turi umuryango mwiza kandi unyuzwe. Ndashimira ubuyobozi bwacu ko uyu munsi dufite umutekano uhamye, nta muntu ukirara mu bihuru kandi afite urugo rwe. Ndashimira kandi ubuyobozi ko buri gihe mutuba hafi, cyane cyane no mu bihe nk'ibi twibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi. Biradukomeza nk'abacitse ku icumu, nk'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Mwaduhaye ijambo mu ruhando rw'amahanga, tuzakomeza kubumbatira ubumwe bw'abanyarwanda, twirinda icyakongera kuducamo ibice kugira ngo tutazongera gusubira mu mateka twanyuzemo. Tuzatoza abana bacu gukomeza kubumbatira ubwo bumwe nk'uko mubidutoza. Ndasoza mbashimira kandi nshimira Imana yo yabidushoboje, ndayibaragije. Dukomeze twibuke twiyubaka.